cyane rwose kandi nanabihemberwa maze nzagaruka mpugura abandi bose. Ese ko twatira agati mu ryinyo amakuru y'umukobwa wanjye nyine. Reka sinabona uwo mbaza ariko azadutuma igihe nikigera baje kwirega. Akuye umugore afite ubwenge ibyo ni ugutekereza inda gusa. Ndakwiyamye kare iby'inda se bari abarantunze ubundi se wo bitangiye. None se batazanyamaraga ngo birege umwana uzamuta burundu cyabwiye n'ikigara amahoro. Iyo ataba amahoro se ntuba waramubonye agaruka. Nzambare umwana w'umukobwa wishingiye niyo atamwitayeho azubakara. Nase wagira ngo njye mu bakwe nta gahunda. Ni wabaza amakuru se ubundi se umuhaye impanuro nk'umubyeyi ariko se wamuyiza udafite ngo nta burere ngira. Ndakwiyamye kare ahubwo ndumiwe koko burya bwose uringaye. Wabuze iki kare? Sawa ese sha Patiri ntukirya ko mbona wajogotse. Sha byihorere nawe uri we wanana uzi ibibazo yikoreye. Ihorere sha yivugire. None se bimeze biti aracyari mu rugo se? Sha muracyamwirukana ubwo wahebera urwaje ukamenya ko urwishigisha ya Rusoma. Namwe nkubwira ko nkwiyamye ariko sinzi icyo nshakaho. Nyihorere sha utabusya bwite ubume wagize ngo hari n'ibyamushikira. Kwirirwa nciraho imigani ukora ibyo mushaka. Ariko shaka byibuze iyo numva inama za Mugisha kera ko simba ngeze. N'ubu mwumvire rero utunge Solange. Ibyo byose nabyemera nta bushobozi bwo gutunga urugo ndagira. None ibyo mupanga nubwo ntabizi biba byari ingaro ntwakwifuza kumutunga bitagishobotse. Ariko mugi ubanza unatera umwaka kuki ibyo uvuze byose bibi. Noneho wihangane ntuwunere wowe nayo urahagije. Ubuse ko yigize umupfumu. Sindi umupfumu sintera n'umwaka ahubwo mba mbahana nuko mutumva ibibazo byaza ngo Mugisha. Wowe utera umwaku mubi. Birambabuze uvuze ngo atera umwaka mubi. Utongihe umwaka mubi cyane. Mwebwe mutawutera ngaho nimusigarana. Umva bizabakoraho umuntu abagira inama ngo ngatera umwaka mugume mwe mutawutera. Wowe mwebwe mutawutera utera umwaku mubi cyane. Yamwe ni Muhammad wongeraho umuburanyo. Gaho cyo mbwira nawe. Oya cyo mbwira. Se, wumva? Makire. Bite byawe? Se Makire, ko umuntu ugenda wivugisha nk'umusazi
uzwi uturutse uriya mbona ufite ibintu by'ibitekerezo byinshi wagize ikihe kibazo? wa mugabo ibibazo byandenze. Ibibazo se kandi umwigishongore nkawe umugore nkawe go kugira ibihe bibazo? Ndebye na Mariya ndumiwe pe. Ejo bundi niyo umucancura duhingira twese. Cyavuga ibya na Mariya. Ibya na Mariya ubu byanditse amateka. Ubu niyo nkuru. Biriya nibyerekana ko Imana ishobora kuvana ahangaha ikakugeza ahandi twese twaremeye. Gwase ibyo kuvuga iby'ubucuruzi. Naho imyanya y'ubuyobozi afite. Ubu ngo ni uhagarariye abagore. Ni uhagarariye ibiki? Asigaje kuzaba agoronome w'amatungo. Ewe. Imakire n'ibyo usigaye mu butindi. Ariko nawe ntukajye uganya. Nkuko wakuba ngusigaye mu butindi koko. Nkuko nuri umugore w'igishongore, abagabo twese muri quartier turakwemera. Bose ndwanaho mina. Mu Rwandeho. Abaseo, igisabwa n'ucyumva. Wose urumana musobanurira. Ayo wivuneka ndakumva. Kandi niwanyemurira ibyanjye, ngo usigane ibyo nabasha gukemura. Wumva. None se hanyuma tukagera kwa Murokore wowe ngubu n'akanuze kameze neza wakokeje kandi aba primus iryoha kubi tugende nyine tuyicare nkugurire kamwe maze tubigare byose tubikemure maze nawe rero ko anamara ari cyo kurusha tugenda rwose. Makire we. Makire nasanze, makire nakuze. Ewe. Ni ndege. Ni imodoka. Ni ipikipiki. Ni isuka nzahingisha ibirayi. Byose bigomba kugera iwanjye. Bishyira makire. Ariko makire nasanze. Nawe kandi naramukunze. Nani pichi. Pero yanjye ngo ibintu byakomeye. Niko bimeze. Nta mikino byose ni ibyanjye kandi ngomba kubijyana akabibona nawe akabyishimira. Agomba kunyakira neza. Makire. Komponi. Ndabonamo ni nkoko hariya. Iyi nayo nzayimushyira. Ayimushyira nayo yirye. Ko makire naramukunze. Nta kintu nzamwira. Makire. Hesheje umutwe. Iki ni cyiza. Niki nzakijyana kwa muganga. Antera urushinge. Niko bimeze. Iki nzakijyana kwiga. Ampeho amanota. Akantu kari keza nako. Kano ni keza rwose. Kano ni keza. Nzagashyira ahangaha nako nje nkambara. Nako ni akantu keza. Naka kakenda kanje nari nagataye hano. None nako ndakabonye. Tumva kanakomeye.
utwita inda abantu ukajyayo kandi si ubwa mbere abura ubwenge shaka